What's up, beautiful people? Mumeze gute. Reka nizere yuko mumeze neza aho muri mu bice bigiye bitandukanye kandi utameze neza wihangane. Nge meze neza niyo mpamvu undi hano. Iyi ni Genesis TV 387 kuri kanal please turagaragara neza cyane. Iki ni ikiganiro devoge mboneho kugwikaze. Ngende ange mutangana nizere yuko utaza kujya kure ya screen yawe kuko today mfite ibintu byinshi mwibuka ko nakudoka tuba tugomba gusa neza ariko tunirinda coronavirus. Well, bayikaze nanone mu gace kacu ka mbere aho tugiye kurebera hamwe noneho uburyo ushobora gukuza cyangwa se gutuma ubwanwa bwawe buza ku bantu bafite kompleksi yuko ubwanwa bwabo butarakura abagabo n'abatekerejeho mwagumaga mu complaining ngo banitse kwa kogwa cyane ariko ntago ari wabagomba gusa neza ntago ari twe gusa n'abagabo. Fashion belong to everyone, you have to look beautiful. Nkuko mora mbibabwira ugomba gusa neza isaha n'isaha kuko bituma ugira ya confidence, bituma wumva uri wa muntu ushoboye buri kintu cyose. It's a Friday, ndabizi neza ko ugiye kuryoherwa n'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Reka mbareke mukurikirane agace kacu ka mbere hanyuma ndaza kugaruka twinjira mu gice cyacu cy'umutumirwa. Please, please don't go anyway. Yes, we are back. Reka nizere yuko wabonye byinshi ushobora kwifashisha uri gukuza ubwanwa bwawe. Kubantu bari basanzwe bafite kompleksi yuko batamera ubwanwa ugasanga afite ya ninyo yo kuvuga ngo sinakicara n'umukobwa mwiza nta ubwanwa mfite. Nizere yuko bigiye gukemuka. Icya mbere ni patience nkuko mwabibonye. Welcome back mu gice cya kabiri. Nkuko narabibabwiye mba ngomba kugaruka ntari umwe ahubwo turi babiri. Yes, nimwite mumfasha rero dwikaze umutumirwa wacu ubuno munsi. Wiriwe neza? Wiriwe neza. Umukuru. Umukuru ni meza. Tugwa ikaze kuri Genesis TV. Murakoze cyane. Nshobora gutangira wibwira abantu badukurikiye. Amazina yanjye nitwa Uwimbabazi Odile. Nkora akazi ko gutunganya indabo. Sinzi ko ari byo neza mu Kinyarwanda ariko floriste. Ariko nkaba nakandi kantu kihariye ka event stylist. Wow, ni byiza cyane. Hanyuma hari abantu bamenyereye yuko muri The Vogue tuba dufite makeup artist, aba designers, abantu bagiye batandukanye. Guhita wibaza se flowers ihuriye he na fashion? Ouch, nizere ko ugiye kubisobanukirwa aka kanya. Indabo ni nziza cyane, ni umutako. Ni na chitako ari na parti ubwiza nanone kubera ko ahuri uko wambaye habagomba gusa neza of course. Yes, ni umu flower designer, ni Odile dufite aka kanya muri studio. Wow, izi ndabo kandi zitatse ahangaha niwe zifite mu ruhare? Yego. Zifite ubuhe busobanuro indabo kuri wowe? Indabo ubundi ngewe simbona ahantu hateguye ko haba hateguye hose hatari indabo. Mba numva hari ikintu kibura. Rero numva ko indabo zongera agaciro k'ubwiza bw'ahantu ziherereye. Niyo mpamvu rero nahisemo kujyana nazo, kubana nazo, kuzikora, nkabishyiraho umutima wanjye, nkabiha ubuzima bwanjye. Byaje gute? Mbere na mbere bituruka muri mu rukundo rwazo, byaturutse mu rukundo rwazo. Ariko hamwe nuko dukomeza kwishakisha, hari imyaka igera ugatangira kwishakisha ese ubuzima bwanjye buzarangirira hehe, ese nzakora iki, nkunze nihe, mpano mfite kurusha izindi. Yewe naho byatangira rero nsanga impano mfite ikintu agararamo nkumva ndishimye ndagikunze ari indabo kurusha ibindi bintu. Suko nta bindi nari nzi ariko nasanze nibona cyane mu ndabo kurusha ibindi byose. Ni igihe kingana gute umaze uri mu flower designer? Maze imyaka ine. Ine yose? Ine ntabwo ari imyaka mike. Usanga umuntu afite experience, aho usanga twe indabo tuba dukunda no kwita cyangwa se tukabona zimeze kimwe, we azi n'uburyo zitandukanye. Ndagusabye nandukanyiriza izi ndabo ziri hano kuri hano zitatse hano mbwira hano zitandukaniye. Ese ubundi kala ino orange? Yego. Ibitandukaniye hehe na white? Donc umweru na orange biba bitandukaniye? Amabara aratandukana. Ubundi indabo muri rusange zisobanura ikintu kimwe, zisobanura ibyishimo. Ni ikintu cy'ibyishimo, naho rimwe na rimwe tujya tuzibona wenda ziri ku biriyo, ariko hari ikindi kintu ziba ziza gukonsora, guhoza abo bantu.
hanyuma amabara agatandukana. Amabara hari amabara batanga mu gihe wenda bashaka nk'appreciation, ushaka kubwira umuntu umushima, umushimira, ayo mabara arahari. Hari amabara umuntu atanga ku munsi w'amavuko, kuri anniversaire, ayo mabara arahari. Hari amabara umuntu atanga abantu benshi bakoresha wenda nko ku bukwe, aya arahari. Hari amabara abantu bavuga ko ari mu gihe cy'urukundo hagati y'umukobwa n'umuhungu cyangwa umugabo n'umugore. Ibyo twese turabizi cyane, n'ururabo rw'umutuku, n'ibara ry'umutuku. Ayandi rero ugenda uya balansa bigendeye ku busobanuro bwayo bijyanye na event na none cyangwa se na expression, icyo umuntu ashaka kubwira undi, icyo ushaka kubwira uziha. Icyo gihe tugenda tuyahuza. N'urugero, ibara ry'umuhondo n'ibara tuzi neza, bon, abenshi baryita ibara ry'ishyari, niko twakuze tuzi ko ari ibara ngo ry'ishyari, jaruzi, ariko nta rurabo rw'ishyari rubaho, kuko zose zisobanura urukundo, kandi mu rukundo nta shyari rurimo. Ariko umuhondo by'umwihariko usobanura amahoro, amahoro ugasobanura, bukaba ari narwo rurabo rudafite aho ruhurira na romance, n'urukundo ruri hagati y'umugabo n'umugore cyangwa umukobwa n'umuhungu. Nirwo rurabo rwonyine rusobanura icyo kintu. Ego, izindi zose zizerekeye izo zishobora kwerekeza aho bitewe na events zitandukanye. Urugero, umusore ashobora gutanga ururabo ku mukobwa ariko rw'umutuku ashaka kumubwira ko amukunda. Agashobora kumubwira, kumuha indabo z'umweru amubwira ko donc anyuzwe n'ubuzima barimo se n'urukundo rwabo cyangwa se amwifuriza ibyiza. Ariko burya nta musore ukunda umukobwa wakamuhaye ururabo rw'umuhondo, kubera ko ndi rwo rurabo rwonyine rudafite ubusobanuro buri romantique. Ifu ke nyine abantu batanga indabo bagomba kumenya ese ururabo ugomba gutanga ese koko rukwiriye uyu muntu. Ni byiza ko muri kugenda mubisobanukirwa. Ese koko ururabo rw'umuhondo nagakwiye kuruhereza umukunzi wawe? Urumva ko ntago bikwiriye ku bantu babikoraga, ngira ngo wenda murasobanukiwe. Hanyuma nubwo Orange nayo watubwiye ko yerekeza ku rukundo, ese nirwo waruhitamo mu rurabo ushobora guhereza umuntu mukundana, cyangwa hari nk'ururabo ruba ruri precise buvuga ati hoya hoya umutuku cyangwa se umweru niwe myiza kurusha? Na pink wayitanga, ariko orange ntabwo ari cyane. Gusa hari ukuntu nk'umuntu ari gukora iyo uri kudesigninga bouquet, hari igihe usanga umutuku wenda atariho wonyine wo kwibandaho, ukaba wabijyanisha n'izindi ndabo. Iyo ari umuntu wenda ugasanga nk'umukobwa akunda iryo bara rya orange, naryo uryongeramo. Ariko akunda umuhondo ntuzarishyiremo, kuko umuhondo nta kintu uzaba ugiye gusobanura na gito. Uzaba ugiye gusobanura koroshya urukundo rwanyu kurushaho. Hanyuma iyi orange ushobora no kuyitanga yonyine, juste kuko uyu munsi yabyutse agatekereza ko yumva amwishimiye, amukunze, cyangwa se yamutekereje, cyangwa amwifurije umunsi mwiza akazimuha. Wow, urumva ko reka ibi bintu tuba tugomba kubikora tuzi byibuze n'ikintu bivuze. So igihe cy'imyaka ine ukora ibintu by'indabo, hari izo umaze kubona wenda zikunda kwishimirwa n'abantu, zikunda guhitwamo iyo umuntu wenda agiye kuzikoresha, haba mu kirori, haba kuzihereza umukunzi we, ibintu nk'ibyo, ubona ari irihe bara, ni ubuhe bwoko bw'indabo ukunda kugurwa cyane? Ntabwo umuco w'indabo ari ikintu tumenyereye mu gihugu cyacu, ni ikintu kije vuba. Yego. Aho cyazi rero n'indabo zacu ni nkeya, ubwoko bw'indabo tugira ni bukeya. Tugira de rose, izi donc uru rurabo rwitwa iroza. Yego. Hariho iroza, ntabwo ari iroza kuko mvuze ko ari iroza kuko ari iroza ry'ibara. Izi ndabo zitwa amaroza. Mu Rwanda rero nizo nyinshi dufite. Uko tuzibona niko tuzitanga. Donc ni nazo abantu batangiye kwinjira muri uwo muco wo gukunda indabo, nizo batangiye kwigiraho. Bivuze ko arizo zitangwa cyane. Hanyuma gukora indabo wenda z'abantu bahitamo ntabwo babimenyereye cyane,
abantu abakiriya abantu ntibaratangira kubimenyera cyane hari giye kenshi umuntu akubwira ngo numuhitiremo iyo rero usoba wumvise event igiye kuba cyangwa se ni muntu ugiye kuruha muntu ki harimo isano ki hagati yabo amabara wowe uramufasha guhitamo kugeza ubu n'abantu bakeya mu bantu bagura indabo basobanukiwe iby'amabara rero dukoresha amaroze ari ubwoko nyine cyangwa se ubufashe ariko amabara tugenda tubafasha bitewe n'isano bafitanye kuko si umuhungu sabahungu sabagabo gusa batanga indabo n'abakobwa n'abamama abana baha ababyeyi babo ababyeyi baha abana babo abavandimwe baratanga batanga indabo barahana indabo ibyo byose umuntu arabibalansinga That's nice. Hanyuma odia, ndabizi neza ko isaha ni isaha, ikintu cyose umuntu yaba akora abagomba kuba successful. Kugira ngo umuntu abe successful hari skills ziba zikenewe kugira ngo agere kuri icyo kintu wenda ari gukora agere ku gasongere niko nabyita. Ubona nyine kugira ngo ube successful no kuba uri hano nuko abantu bakunze ibintu byawe, ibintu ukora ni byiza. So ni ikihe kintu nyine utekereza ko ari nk'ibanga ukoresha kugira ngo donc ube successful skills isabwa muri ibi bintu ukora ni iyi icya mbere ntago muri domain yariyo yose kukunda ibintu biba bihagije ukunda ibintu ni kimwe donc ukabitinana nabyo ukisanishana ukagerageza kubyiga ukabigira ariko icya kabiri ni ukwihugura umuntu arihugura icya gatatu ni experience uhura nayo kubera abantu uhura nabo buri munsi baraguca rengenga ukavuga uti no iki utahasi nzagikora cyangwa se nabonye ko abantu bakunda ikireka nongera iki cyangwa se mu minsi ishize nizikireka gishyire ku isoko ndebe uko abantu bagifata ikintu rero kimfasha cyane no kwihugura cyane no kwihugura no kutavanga akazi kanjye nakandi n'ibindi bintu donc ntinda mu ndabo umuntu wese ndashaka numva nshaka ko umuntu ubonye urura batekereza ko hari umuntu baziranye ukunda indabo ukora indabo ibyo ngatindana nabyo nkari nkirinda kujya mu bindi bintu nkabiha umwanya wanjye yes no kuvuga ngo buri kintu cyose gisaba time turi kubabwira ibintu bishaka kubafasha no mu buzima bwawe bwa buri munsi nago ubukwiriye gusa neza udafite no mu mutwe of course ariko nanone kuba ukunda indabo kubukora ibintu byo kudekora hari igihe umuntu ahita agira curiosity akavuga se ko audio buriya haba hameze gute donc haba muri salon ahantu henshi agiye atandukanye iwawe cyane cyane ko iyo uri umukunzi w'ikintu akenshi usanga ukitaho cyane n'iwawe ariko ugasanga hari n'abantu ugasanga no make up artist ariko we ntajya yishyiraho make up wowe babyifashe gute iwanjye rero n'abantu duturanye bahita ku mavazi nkunda hari ibintu bibiri ngenderaho hari principe ebyiri ngenderaho iya mbere ni ugukunda ni ukumenya ibintu ukunda ukabyiyegereza ukamenya ibyo wanga ukabyigizayo hanyuma ibyo nkunda ni indabo ni ukuvuga ngo sinshobora no kubatura ahantu hatari indabo hatari ibiti hatari indabo sinshobora kubana n'ukuntu donc kuba ahantu hari vide hadahuye n'indabo ntabwo birangura nanjye numva binguye pe ntabwo nzi uko biba bimerera ariko numva binguye hanyuma ikindi kintu cya kabiri principe ya kabiri ngenderaho ni ukunyurwa yo kunyurwa ntabwo nkunda ibintu biri high biri too much ibintu biri simple cyane ariko biri unique ibyo rero kuko namaze kumenya ko mbikunda nkagerageza ikintu cyose nkozeho ngerageza kugisimplify kuburyo n'undi muntu yakibona akabasha kugikora n'undi muntu yakibona akabona nta kintu cyiza ariko kitamugoye mu mutwe kicyumvikana rero mpura iwanjye ho mpura mpindura ndashaka ko ibi bintu bimaze iminsi ndumva nta si mpindura ngo ndabyutse mpinduye intebe ndabyutse mpinduye irange ndabyutse mpinduye iki oya ariko I change nibura kugira ngo numve nyuze numve hari akantu ako nkunda ndi kukabona kuko ibyo nkunda byose ntabwo wahita ubitoreka ku murongo
ndagerageza kuhindura kugira ngo numve cya kintu nashakaga narakibonye. Nuko wanje Hassan uko ubuzima bwanje busa niyo shusho nguhaye. Nzagusura. Rakaze. Wa niba ugifungura televiziyo yawe ni Genesis TV turi mu kiganiro Devo geturi kumwe na Odile akora indabo la décora ibintu byinshi bijye bitandukanye aracyadusobanurira kubijyanye n'indabo. Ururabo mfite nagari urwa artificial duri nature natural. Ariko umuntu ashaka kwita yibaza se mu Rwanda hari ahantu usibye mu bihuru nk'uko abantu benshi babizi. Kera ndibuka nize mu kigo cy'abakatolike bajyaga badusaba indabo zo gutera padiri ehe kabaye sakramente ndibaza niba mbyibuka neza. So twaje dusabaga rero kugenda kuzishaka mu bihuru. Yego mwebwe nyine namwe muzikura hehe muraziterera donc muzikura hanze biba byifashe gute? Urakoze. Hamwe nuko igihugu gitera imbere uko ibi ni ibintu biri no ku rwego rw'igihugu indabo ziri mu gice cy'ibintu byinjiza donc cy'ibihingwa byinjiza amafaranga menshi mu gihugu. Wow. U Rwanda rwashoyemo ndashima cyane icyo kintu. Ntabwo hashize igihe kinini ariko indabo izufite de rose dufite ahantu bazihinga. Wow. Igishari Rwamagana mu karere numva ari muri Muhazi sinzi neza. Ni mu karere kwa Rwamagana. Rwamagana. Ego hari ferme nini rwose zindabo z'amarose y'ubwoko bwose ku buryo isoko ryacu ririhagishe kuri icyo ngicyo. Wenda hari n'abaturage bagihinga ntago bo bahinga de rose comme ça. Bahinga indabo zindi, bahinga izi, bahinga amaroma ariko zitari ku rwego rwo hejuru gusa ndavuga ngo hariho n'abandi barazihinga ku buryo dushobora no kohereza mu Rwanda mu mahanga plutôt kuri izo ndabo gusa ntago biri ku rwego rw'amarose niyo menshi. Hari indabo rero tujye tubona ubundi bwoko bw'indabo tujye tubona nko kuri internet iki ntabwo turazigeraho nabyo ndavuga ngo ni urugendo kandi nzi ko ruzagerwaho mu Rwanda nibura hafi tuzikura ni muri Kenya twazikuraga hari muri Kenya mu gihe cyatambutse kubera yuko niho hantu ni kimwe mu bihugu bya Afurika byihagije kandi biri hafi yacu ariko ntibigishoboka nyine kubera ingendo zarafunzwe na situation isirimo biragoye uyu munsi gusa nizera ko no mu Rwanda bazazihinga tukagira variety itandukanye y'indabo. Yes. Uvuze ikintu cya internet unera kwibaza no kukubaza ese iyo ugiye kudekora wirefera kuki ujya ugira time and ukavuga ati reka ngende kuri internet ndebe amafoto y'abandi bantu bari mu bice bitandukanye bagiye badekora design zigiye zitandukanye cyangwa wenda wowe uricara ugatekereza ukavuga ati design yanjye ni iyi ngiyi ngomba gukoresha umwihariko wanjye. Ni muri cya gice cyo kwiga ntabwo wakwiga ibyo wiyigishije gusa wigira no kubya abandi kewe nkoresha umwanya wanjye nkiga nta shuri tugira rya design nta shuri tugira rya flower design donc ni kuri internet urareba ukareba aho bitandukanira ukamenya itandukaniro by'i noneho ibimwe wamenye umuntu yakugeraho ukabihuza nawe hari iyo umuntu aza akakubwira ati ndashaka ibi akwereka ifoto nawe yakuye kuri internet iyo foto utarayibonye utarigeze uca kuri internet ngo umenye ngo ese bikorwa gute ushobora gusubiza y'umukiriya cyangwa se ukamwara niko navuga imbere y'umukiriya rero uriga urihugura kuri internet hanyuma ukabihuza n'ibiri hayere kuri internet hari n'igihe biba birimo n'amafaranga menshi ariko iby'umukiriya wahana ashaka nabyo wenda nta mafaranga menshi noneho ukagerageza kubihuza. Wow. Ariko kwiga ni ngombwa. Yego birumvikana. Ikintu maze gukunda ni uko namaze kubona yuko abantu bari gufata indabo ku rundi rwego aho kera wari gushaka kuba umukobwa indabo yagize nka anniversaire akaba yakubwiye ati ibi ngibi ntabwo ari byo byari bikenewe ari akeneye ibindi ariko ubu ngubu usanga banazigurira kugira ngo bazifotozanye and which is good kuko bizana umunezero mu mutima w'umuntu.
ura dekora mu makwe yes mu bintu bya bitandukanye ndagira ngo ubidutondokanyirize niba hari n'umuntu uri kutereba akavuga ati okay flowers ni nziza ndazikunda sometimes ya nyenera umuntu ushobora kumfasha donc mukora decoration mu zihe mu bihe bice okay cyambere as a flower designer nkora amabuke icyo nicyo navuga ngo nimwe muri produits zanjye nini yego nkora amabuke atandukanye kuri events zitandukanye occasions zitandukanye uyu anniversaire amabuke y'abageni gutegura abantu mu ngo utegura mu ma office ntabwo ari cyane ariko nabyo ndabizi nuko biterwa n'isoko uko rihagaze hanyuma nubukwe amakwe bridal showers donc ziriya tu ama event yose tugira mu Rwanda ndayakora cyane cyane as an event stylist nicyo nkoraho wow niba ari umuntu washimye anyways hari n'ibindi bijye bitandukanye n'izindi ndabo zigiye zitandukanye turaza kubabwira uburyo ushobora kumubona hanyuma niba ari ikintu washimye wenda ukazamusanga mukaganira ariko nanone twarebye kuri positive side twibagirwa ko hari weakness umuntu agira mu bintu akora kuri wowe Odile ni iyihe weakness ugira mu bintu bya cyo ku designing flowers hari igihe umuntu abatazi icyo ashaka umukiriya na watazi icyo ashaka ugashaka kumuha icyo ushaka cyangwa icyuzi gikwiye cyangwa kumupropose ariko ntabyakire ibyo bintu biranyenerva pe biranyenerva pe hari n'igihe agutuka biranyenerva cyangwa akakwereka ko tenu ushobora kuba utazi n'ibyo uri gukora donc ubona ameze nk'atakufitiye icyizere cyangwa se we yarabizi icyo kintu kiranyenerva iyo uko kuntu kwiyenerva iyo ni weakness bihita bikubabaza birambabaza gusa ikiriho ni uko mu buzima busanzwe hari aba bad clients n'aba good clients kandi abo bose ugomba kubakira and that is life kubera ko n'ubundi ntabwo abantu bose baba bafite mindedly positive ya iyo ni weakness ni ibintu bisanzwe mu buzima bwacu bwa buri munsi ariko umuntu aba afite ukuntu abyovokaminga ubigenza gute iyo habayeho nk'iyo situation byo bijyana na none n'ubuzima busanzwe uburyo ujera stress ndavuga ngo kuva mu myaka ine nimaze ko ngenda nzi yuko ngomba guhura n'abo bantu barahari benshi nize kujera stress nize guca bugufi niga gutega amatwi yego nubwo karacyamvuna yenda I know bisaba process bisaba process ariko nabyo vakaminze niga guca bugufi niga no gutega amatwi abantu hanyuma nkaguha icyo ushaka nkaguha icyo ushaka nubwo nsigara mbabaye rimwe na rimwe ukumva mbona icyo ushaka rwose gishobora no kugusebya hirya hariya sinzi niba uri kumva ariko nize kujira ako kantu guca bugufi nkakumva nkakwereka kandi ko nkumva aguhashya kindi ushaka yes twipanga kuva kuri weakness wari wajya nko kudekora ahantu ugasanga umuntu araza aravuga ati no ntabwo ndi gukunda design no ntabwo birambaho kubera yuko iyo nzagukorera nifuza kugirana umwanya munini nawe yego abanza nkakumenya kuko jyewe sima nshaka gukora decoration juste pour décorer nshaka gukorera ikintu kikunejeje uwo munsi wawe kikunejeje nifuza gutindana nawe rero hari n'igihe umuntu aza habura nka 2 semaines ngo event yibe ukabona kandi nawe ntafatika sibyo umuntu rimwe na rimwe hari ubwo mwangira kuko ntaba azampa umwanya wo kugira ngo mumenye menye icyo muha akunda menye icyo muha ntago birambaho ngo umuntu azambwira ati hopefully ko bitazakabaho kuko mba numva ari biggest stress
birumvikana. Njewe unonguje indaba kakanya natungurwa pe sometimes birashoka ko nanarira bitewe n'uburyo wenda naba numva ari ikintu gishashe kuri nje atari ikintu njyamenyera atari ikintu mbona buri munsi. Umuntu agutunguje indabo is that the same case now cyangwa wakumva ari ibintu bisanzwe? Oya. Hari abantu bake babikora bakazi ntunguza. Ndarira nanjye. Oh. Atabda twari barabimenyereye ku buryo uvuga. Ntabwo njyamenyera indabo. Wow. Byaranze. Ntabwo menyera indabo kuri buri buke nkoze mba numva agomba kuba harimo ikintu gishyashya. Kuri buri buke mbonye mbomo harimo ikintu gishyashya, kuri buke umuntu yakoze mbomo harimo ikintu gishyashya, ku ndabyo nsanze ziteye ahantu mbomo hari ikintu gishyashya, na ziriya ziteye mu muhanda. Iyo nsanze zarabije kwa kundi ku murongo ziteye ari nyinshi, mbomo hari ikintu giteye ubwoba. Kuri gihe rero ntabwo ntabwo nawe ibyo bimenyera. Ntabwo nanjye njya mbimenyera. Pretty good. Hanyuma rero buri munsi iyo umuntu aje hano hari ikintu musaba. Odin, hari ubuzima waciyemo? Urumwana warakuze wabonye isi hari ibyo yakwigishije hari isomo ushobora gusheringa abandi guhaye umwanya ubwira abantu ese ni nk'icyo ugenderaho mu buzima donc gituma wumva ugikunze kubaho gituma wumva n'umugenzi wawe ashaka kucyumva akavuga toke reka ngerageze ikintu byihuza isaha n'isaha nzishimira ubuzima mbayeho ijambo ry'ubuzima gira neza wigendere gira neza wigendere kuko ubuzima ni gatebe gatoki sure ubuzima ni gatebe gatoki nk'ubusejo uwo muzahura ntuzi uzakugirira umumaro ntuzi uzagira umwana wawe umumaro ntuzi uzagira umuvandimwe wawe umumaro kubera yuko wabaye mwiza cyangwa se uza umuvandimwe wawe azakenera yego gira neza wigendere mbitindaho cyane banumva ari ikintu gifashe ku mutima wanjye ni nayo ni biri no mu bintu bimotiva gukora indabo kuko ziri soft indabo ziri soft zirapfa ziragira gute ariko kakanya gato y'ubuzifite menya agaciro kazo mbere yuko zifana menya agaciro kazo menya ubwiza bwazo icyo ni ikintu kimbaho kimba mu mutwe cyane ngenderaho no wow ni byiza ubisobanuye neza cyane sometimes nje iyo ngiye umuntu ngo agire ijambo atubwira hari igihe nsanga buri gihe ari ibintu duhora dusubiramo nkumva biranambabaje kuko ibintu tukwiye kugumiza nyine tubyibutsa abantu ni ibintu tuba tugomba gushyira in mind gusa that is life so tugomba gukomeza twibukirana kugira ngo hato na hatoya udatana turi kwerekeza ku musozi w'ikiganiro hari umuntu yakunze indabo ariko tutaragenda gatoya hari akantu yagizeho curiosity niba udekora koko hari igihe usanga ujya mu makwe menshi agiye atandukanye yego noneho hakabaho cya kintu cyo kuvuga ngo umugenerateri indabo ngo abantu b'inyuma bazisane umukobwa urusamye you know ngo niwe ngo ushaka kuzaba next gushaka umugabo icyo kintu kivuga koko nibyo cyangwa ni ibintu byo kuryoshya ikirori bivuga iki wizihe iki wabishyaze abantu bagira imyemerere itandukanye bakagira n'imyumvire itandukanye bitewe n'imico ntabwo ngewe mu myumvire yanjye n'imyemerere yanjye n'ubuzima bwanjye ntabwo mbona ko ari byo sidezore kubivuga gutyo kuko niko mbyemera niko mbyumva kuko ushobora no kuruguterera udafite na gahunda cyangwa se n'imyaka itaragira akaba ari urusama kuko ari we mwari muremure muri abo akaba ari urusama kubera ko ari we wiranshije ngo ifoto imere neza cyangwa ko it was fun urasimbukira urusaba kuko wari uri imbere hariho akavideo nabonye kampivuge umukobwa ari umugabo akigira gutya akagira ngo n'umuriro umufashe just like nago cha kubone ubona ko umutima we hari hameze niko umutima we hari hameze ariko ibi bikaza nanone mbona byashyira n'abantu kuri pressure ngo ubushize n'igihe wakiriye urabo ngo maze kwakira zingahe umuntu abatama ko atandukanye ngo maze kwakira zingahe ikagushyira kuri pressure ntabwo ibyo bintu bihuye n'ukuri birumvikana
Urakoze cyane. Mukorera hehe umuntu yabona gute mu buzima busanzwe kugira ngo wenda niba yifuza wenda kuba joininga kugira ngo mugire icyo mumufasha yabona gute? Kuri social media mbaho cyane cyane Instagram as Odilia Flowers. Iwundi ni kuri telefone hamwe n'ibi bihe bya guma mu rugo tantôt mba ndi mu rugo tantôt na je préfère ko bankura kuri telefone yego ndaboneka telefone yange horaho nitaba abantu bose ni 0728 2786 iba no kuri WhatsApp niyo nkoresha no kuri WhatsApp 0728 2786 Yes. Urakoze cyane ngira ngo niba wifuza indaho nziza donc zitandukanye n'iziri na hano cyane cyane ko baba bafite n'inshyashya ushobora kubasanga kuri izo platforms zose bakubwiye hanyuma bakagufasha kongera ibyishimo byawe bakagufasha gusa neza n'abashyira uturabo mu mutwe. It's all fashion and beauty. Yego. Dusoza niba ari cyo wifuza kubwira aba gukunda aba donc abakiriya bawe watubwira ama tukasoza. Hari akantu ngira ngo mvugeho gatoya siniba ariko numvaga nakavuga nkunda kukabwira abantu banyegereye ifo kumenya abantu duha indabo. Yego. Hari gihe indabo ni nziza wenda ni byiza burese yishimira indabo ariko hari type y'abantu badahabwa indabo ehe tekriyozite ani bande atari uko batazikunda ahubwo ari uko nta kintu kwakira izo ndabo biri bubabwire abakobwa n'abagore iyo bahaye indabo bizamura amarangamutima yabo barishima niho hahandi ubona tunarise kuko nuko duteye dukunda guhabwa dukunda kwitabwaho dukunda kwitabwaho dukunda ko badutekerejeho ibyo bintu ariko bagabo ntibahabwa indabo yego abagabo ntibahabwa bouquet de fleurs non bahabwa iki se abagabo barategurirwa bategurirwa indabo nuko turi muri covid ariko bamuhobe kuko avuze ikintu cyiza cyane great abagabo bategurirwa indabo babikunda uko kuntu harimo benshi bakunda indabo bakunda no kubona zihari ziteguye banazikunda nkuko natwe tuzikunda hariho n'uzikunda kundusha ariko kuzimuha bikaba nta kintu byamumarira amera nk'aho umwimiriye umusebeje mu bandi bantu umushyize niko karakteri niko kamere yabimeze ariko azisanze hariya ziteguye wafashe umwanya urategura kugira ngo ahantu ari bugere ahasanga indabo icyo ni ikindi kintu mbivuze kuko njya mpura nabyo kandi kuko nagiye mbikonseye abantu byagiye bikora umuntu akaza aje kugura bouquet y'umugabo zitwari gutya guriye ivaze zishyira ahangaha harabwo bumenyi bwari bukenewe wabona nari kuzitora nkatera ururabo rwose nkarufata gutya kwa kundi tuba tuzifashe gutya ashyira umuhungu kandi bakavuga ati koko nkawe urumva ko bisaba gutegurwa reka mushimire cyane butaha nanone ni karibu kuri Genesis TV mwakoze cyane reka nshimire mwebwe twabonye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi mbararitse gukomeza kuryoherwa n'ibiganiro Genesis TV bategurira agataho ngaho ku mbuga nkoranyambaga zacu niba udukeneye Instagram, Twitter, Facebook hose ni Genesis TV Rwanda ndetse no kuri YouTube. Mwibutsa yuko ushobora kugenda ukajyushyiraho comment ukaba umunyamahirwe uzatsindira igihembo umwaka urangiye 2021 mu kiganiro Devogue. Nge nari Ange Mutangana. Let me see you next time. Ndetse ndabifuriza weekend nziza. Uyu munsi ni kuwa gatanu izababere nziza kandi muzibuke gukomeza kubahiriza amategeko. Donc nakudohoka. Well, see you next time. I love you.